Yesu yahungiye muri Afrika. Ahubwo Yesu nawe ariko yari umwirabura. Nawe yari umunyafurika. No hari karabaye. Hari ahantu nigeze gusoma bavuga ko ahantu bavuga ngo bari barimo gukirana. Bavuga ko bitari byo gukirana bino bisanzwe by'abanyarwanda tuzi. Ahubwo ngo bari muri gahunda z'abarara bo mu isi. Niba nakubwiye. Ese ubundi nta kindi gihugu kindi hano ku isi gifite amasezerano y'Imana usibye Israel. Ahubwo nta kite yafite. Cyaba kimeze gute se? No se u Rwanda. Imana itavuze yose ni iki? Aya rwose amasezerano yarwo Imana yasezeranyije u Rwanda iyo ari Israel nk'umuntu no waho ngaho, Israel nk'ubwoko niyo wabyiswe, Israel nk'amasezerano niho yatangiye, niho yatanzwe ku nguwo, Israel nk'igihugu ni kiriye bigeta bihinduka ya jaride y'Imana nyine neza. Imana yagize ivuga ku Rwanda ngo byandikwa muri Bibiliya. Niyo mpamvu bakunze no gutsinda bakavuga batoke ubwo ni ibyo ngiyo ibyo nibyo ubivuga wowe, ariko u Rwanda ushobora gusanga ufite n'amasezerano abutane byose uri kuvuga, ariko adafite aho ari, ariko ese ushaka byose ariko wabyanditse wowe aho ngako tubisoma nawe uzabyandike. Ibyo rero nkubwira ko ababyanditse ari birahari biranditse abo banyirabyo abanditse ibyo kwese Imana iratubwira amasezerano ku Rwanda turayafite, dufite naho yanditse turayafite n'ibya kera birahari. Ntabwo mazi ubwo ntabwo bizitwa Bibiliya, byose byitwa Bibiliya. Oya imvangira njyewe mvuze ijambo Israel mudukuye tume ahantu hane. Icyumba cy'ibitekerezo TV, aho tuganira ku iyobokamana, ubuzima, inzira y'inzitane ndetse n'ubuhamya. Kurikira icyumba cy'ibitekerezo TV buri munsi. Reka dutangire ikiganiro cyacu muri uyu mwanya tubasuhuza mwese aho muherereye, abari mu burasirazuba, iburengerazuba, amajyaruguru ndetse n'amajyepfo no hanze y'u Rwanda. Iyo ngiyo muherereye hose mukomeze kugubwa neza. Mu uyu mwanya tukaba rero tubafitiye nanone umutumirwa wacu Valence Kwizera cyangwa se Ziraziritse, akaba rero tugiye kuganira. Ariko mbere yuko mitananzika, reka manze muhe ikaze kugira ngo nawe twumve neza niba ijwi rye riturika nk'ibisanzwe. Sawa sawa, urakoze cyane muvandimwe. Ndakwikirije, ndanakuramukije, ndamukije kandi nanjye bagenzi bacu badukurikira hirya no hino. Nkuko wahavuze iyo kure yo gihera namwe Imana ibahumugisha. Murakoze kudukurikira. Hari umugabo ujya ukunda kudukurikira ntago ajyanika comment, aba muri Israel yitwa Yasoni aradukurikira ariko ntakunda kwandika, ariko ni umugabo mwiza ajya dukurikira. Ndamutaje Yasoni komera, n'abandi bagenzi bacu hirya no hino mudukunda mudukurikira. Mwibuka gukora subscribe ku batarayikora, mugakora share, comment, mugakora like, aho meze gutyo gakoraho rimwe. Ni byiza mudutera iyo nkunga, urakoze cyane. Ni byiza cyane rero, ndumva uri amahoro masa. Amahoro masa. Aka kanyiro tukaba tugiye kuganira ku bintu mpora numva mu matwi yanjye cyane cyane bishamikiye ku gihugu cya Israel. Uyu munsi twese turabizi ko Israel iri mu nabana n'igihugu cya Iran, ariko usanga abantu benshi bakomeza bakagenda bavuga bati Israel ko ari igihugu cyatoranyijwe n'Uwiteka Imana. Aha rero nkaba nshaka kugira ngo nkubaze wowe, ugiye kubanza udufashe gusobanukirwa Israel nk'igihugu itandukanira hehe na Israel nk'ubwoko bw'Imana. Ni koko hari ibintu abantu bashobora kuba bitiranya. Igenda ashaka kuvuga Israel mu buryo bune. Okay. Nkuko waruvuze Israel, desha ndanza kongera Israel nk'umuntu kuko iryo zina rikiza mu isi ryitwaga umuntu. Ni umuntu witwaga Israel. Yego, ndashaka kuvuga Israel nk'umuntu. Komeza usobanure, umwanya nawe uguhaye. Haza kuvuga Israel nk'ubwoko, nkavuga Israel nk'igihugu nk'ibindi bihugu, nkavuga Israel nk'isezerano cyangwa amasezerano. Okay, byiza cyane. Ubwo ni ibintu bine mutuntu tune ndavugaho. Byiza cyane. Numva tutakunyuze mu bisobanuro ushaka n'abaza, ni numva bitanyuze wambaza. Reka dusome ijambo ry'Imana rero. Biziko rivuga ko n'umuvuga butumwa kandi ndiwe kuko. Aho nta kibazo yifashisha. Ubutumwa ni iki? Bibiliya. Igitabo cy'Itangiriro ibice 32. Yego. Kasome imirongo wenda 3. Wa 27, wa 28, wa 29. Wa 27 uravuga ngo uwo mugabo aramubwira ati ndekura kuko umuseke utambitse. Aramusubiza ati sinkurekura utampaye umugisha. Aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati ndi Yakobo. Aramubwira ati ntukitwa Yakobo kundi, ahubwo uzitwa Israel. Yego, kuko wakiranije Imana cyangwa wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Mu isi yose uko ingana. Iri jambo Israel ritangira kuvugwa naha ryavugiwe. Aha niho ndi kuvuga Israel nk'umuntu. Uyu ni umuntu kuko wakiranyije Imana n'abantu ukanesha. Wanashyira no mu mpitagihe uko
abantu yareba uwo munsi nibwo yakiranije Imana kuko yakiranije kuko yigize gukiranya n'abantu uwo munsi akiranya Imana byose no mu nzagihe byajyamo iby'Imana biba mu buryo butatu mundi byose bari mu mpitagihe mu ndagihe mu nzagihe byose babirimo aba rero aha tuvuga aha ni abagabo babiri yego bagaragaraga nk'abantu nkatwe nkanjye nawe iki gitabo iri komatanyirizo ry'ibitabo twasanze ryitwa Njye Nawe iri komatanyirizo ry'ibitabo muri kimwe mu bitabo bitanu by'uwitwa Mose banditse iyi nkuru bavuze ko uyu muhungu witwa Yakobo ise yitwaga Isaka Isaka akaba w'Aburahamu Aburahamu akaba mwene Tera bagahita bagira inkomoko mu gihugu cya Irake mu Bakiride kuko mbere na mbere barabakiride aha rero wihangane mpage kuko aradufasha kugera ku Isiraheli utahagiye ntabwo ugeza ntabwo wabona uburyo ubisobanura kuko Aburahamu w'umukiride umukarudaya pire niwe ngo wabwiwe n'Imana ngo va aha hantu hano have ibyanyu byose n'abanyu bireke cyakora imwemera kugira n'umugore we nubwo yanahagurukanye na se wabo byose ariko ngo ujya ahantu nzakwereka ndagira ngo mubwire ko iki gihugu uri kuvuga ubu kiri kurasana aho musa n'ubivanze nkavanga umuntu n'igihugu ariko ndabitandukanye nta kibazo mbere hose cyari kiriho kititwa Isiraheli kandi urawe urabizi ko ku isi hari ibihugu ubu utashaka izina ngo uribone ariko igihugu kirahari sesa yiribaho ariko nyamara aho yari harahari ifite irindi zina Haute Volta ibaho ariko aho yari harahari ni nkuko iki aha hantu bagiye niho hantu hitwaga i Kanani kuko n'umwami we yitwaga Kanani hati abantu benshi ngo bahivinga bayibusinga bafite baki ariko cyitwa igihugu cy'i Kanani nyuma cyaje kuzitwa Isiraheli aho turi buze kugera Aburahamu rero kuko yahagurutse nta mwana afite ariko aza kuzabyara simbitindamo aza kuzabyara umwuzukuru uyu ni umwuzukuru wabwiwe ibi ni umwuzukuru wa Aburahamu witwa Yakobo wavukanye n'impanga yitwa Esawu Imana ikabavugaho bakiri mu nda za ba nyina abo bana noneho uyu aza kuzakora ibintu byinshi ariko gukiranya abantu twasomye biza kuzangombwa ko ahunga mukuru we ahungira kwa nyirarume aza kuzava kwa nyirarume yarashatse ndetse afite abagore 4 n'abana kuko abo bantu bitwa Abisirayeli tuvuga bakomoka ku bagore 4 harimo ababyayi babiri babyaye bangaruki babyaye abana 13 hamwe n'umukobwa utajya uvugwa rega buriya babyaye abana 13 harimo n'umukobwa ariko kuko ibarura ryabo ryemeraga abahungu gusa bamuvuga ariko bana Yakobo yabyaye 13 abahungu 12 n'umukobwa umwe yari ababyaye koko ku bagore 4 abagore 2 bavukana witwa Leya na Rasheli n'abari bameze nk'abakozi babo cyangwa ngo abaja babo witwa Zirupa na Biruha etc. hanyuma rero aza kuzagera igihe agambirira kuzagaruka iwabo avuye mu buhungiro kwa nyirarume wabyumvise yagarukanye ibintu byinshi n'abana n'abagore na byinshi cyane aha rero tugeze ngo yaje kugira ahantu abambutsa icyambo cyitwaga Yaboki byose bijya hakurya we aragaruka arara hakuno ku mpamvu ze yambutse ibyo byose arara hakuno ngo mu museke mwijoro ngo haza umugabo ari hari badusomye waramukiranye iyo usomye mu zindi bibira zindi ndimi nanze ku zindi ndimi uzare mu cyongereza n'uri gukirana icyo ari cyo usaka korewere ijambo ure ibintu ikintu cyabarabaye kuko ari dusanga mu cyongereza n'Igifaransa bavuga ibindi nane vuga ngo mukoze ku mutsi wo kunyonga yitako usanga hari ikindi kintu ivuga ngo ariko reka tuvuge ijambo gukirana ariko wakwaza uti cyamukirinya gagamije iki ese umwarateraga kubita hasi ese ko batari baziranye nako kuki nabavugije induru so n'imikino njyarugamba bari hari ibintu ahubwo Yakobo nk'umuntu utunguye n'umuntu hari ahantu Bibiliya nyine ubwo urumva ntabwo bisobanuye neza yatavugije induru hari ibintu urumva igenda yihisha ikanga kubivuga mu buryo busobanutse ibyo yabihishe rero ibyo yahishe tubireke bati byahishuwe twivugire gukira ibyo yahishe twivugire gukira barakirana ariko ngo barakirana pe cyakoze mana ngo bigeze mu museke kare kare wa mugabo abwira Yakobo ati ndikura ngende ngo yumva Yakobo yamufashe yamukomeje Yakobo rero aha niho hari ibanga rikomeye kuko yamubwiye ngo sinkurekura utampaye umugisha aha rero niho ruzingiye nka yandirimbo bigaragara ngo Yakobo agomba kuba yari yamaze kumenya uwari kuko Yakobo yari azi Imana
aho uramvise ndimo kumva neza cyane. Yari azi Imana kuko yigeze kurota inzozi arimo ahunga uwo mukuru we, agera ahantu ngo araharara, ariho aturukwa n'ijambo Beteli. niwe warivuze bwa mbere, ijambo Beteli niwe warivuze bwa mbere na mbere. ahantu haraye ngo araryama nijoro, ngo arota inzozi, ngabona ahantu haryamye hashinze urwego, ngo ruzamuka rukagira mu ijuru. yego noneho ngo abamarayika bakajya ngo bamanuka bakazamuka, ngo asa kubona ngo Uwiteka ahagaze hejuru y'urwo rwego, amubwira ibintu byinshi Imana yo yari ayizi. yari yavumbuye ko ari marayika, ndetse mu zindi mvugo bivugwa ko buriya ngo yari Yesu Kristo, kuko mu isezerano rya kera hose ahantu uzavuga ngo marayika araza, marayika w'Imana, marayika bajyaga imbere, wari mu nkingi y'igicu, igitare byose ngo yari Yesu. yari ataragaragara mu buryo yagaragayemo ngo tumumenye tumuvuge, ariko ngo yari we mwenyewe. yego bivuga ngo niwe wakiranije Yakobo. Yakobo rero arabivumbura ngo aramufata, undi ati abonye bukeye, ngira ngo ashaka ko nta muntu umubona hari ngo butamukira, ndi ku Isiraheli nk'umuntu, ivuga ijambo Isiraheli nk'umuntu, ndahita muvaho njye ku Isiraheli nk'igihugu cyangwa icyo ari cyo cyose. ubona muvuga mu buryo bune. uyu Yesu, ndavuga Yesu, sinajya kuvuga marayika cyangwa umugabo, ndavuga Yesu kuko niko biri. niwe bakiranye, yari anabimubwiye ngo wakinisha Imana n'abantu, yaranabyivugiye. none se icyo gihe Yesu se yari yakaje? yari ataragaragara aciye muri Mariya. byari mu isezerano rya kera. nakubwiye ngo mu isezerano rya kera n'uvuga ngo marayika araza, yari ataragaragara aciye muri Mariya. yari ahari ariko atitwa Yesu. ubwo yaje se mu isura ya marayika? ahubwo yaje mu isura y'umuntu, ahubwo kuko yabonye mu nzozi ngo akirana n'umuntu, nako ngo na marayika. hano Yakobo ntabwo yabirose, ngo aranesha. ntabwo yabirose Yakobo, byarabaye live. ntabwo yabirose, ahubwo yaje mu ishusho y'umuntu, kuko amaso dufite ntabwo yareba ibinyejuru ngo nk'uko biri ngo bikunde, nta kapasite afite. ibinyejuru iyo kije kukwiyereka iza mu ishusho bimwe twita ngo ni ibivejuru. oya, ntabwo ari ibivejuru, niba bivuze ibivejuru ntabwo mbizi. ni ibinyejuru. mvuze marayika, mvuze abanyejuru. abanyejuru ubwo ni abamarayika, abava mu ijuru gutyo. abo mu ijuru baje kukwiyereka, bazana isura urabona, ashaka kuza asa nanjye. ariko Yakobo yari yabivumbuye ko ari marayika uvuye mu ijuru, ko ari Yesu. undi nabonye bukeye, yaragira ngo rubanda batabasangana, ati ndikura ndikura burakeye. undi nawe ati ntabwo ngure ko utamba umugisha. yari yavumbuye utanga umugisha uwo ari we. undi nawe ngo aramubwira ati se ubundi witwa nde? ubundi misiyo yaraje kuzana iri jambo Isirayeli ku isi. ni icya mbere. yaraje guhindura izina rya Yakobo, kuko ngo bivuga uburiganya, agira ngo ataguma kwitwa uburiganya n'ubwo yarigarije bwose bumuveho. yaraje kumwezaho ibigaragara nk'imyanda ye byose, kandi yaraje kurema ubwoko bw'Imana ku isi. ni hano bitangirira. hari ahantu nigeze gusoma bavuga ko aho hantu bavuga ngo bari barimo gukirana, bavuga ko bitari byo gukirana bino bisanzwe by'abanyarwanda tuzi, ahubwo ngo bari muri gahunda z'abarara bo mu isi. niba nakubwiye uzari z'abarara bo mu isi, hari n'ahavuga ko ngo byari bimeze nka karese, ibintu nk'ibyo, kuko bavuga ngo umutsi wo kunyanga yita kurareguka, ushobora kuba ikindi kintu bivuga. ariko abo turi kuganira, ndi gusubiza ikibazo muvandimwe mbajije. Isiraheli ahubwo wavuze ngo iri kuritagura abantu, ngo se ko ubwoko bw'Imana buri kwica, kutavuze ko ari bo bunicwa. se iyo unongeraho uti ese bwo birakwiriye ko barica bakanicwa, babusenyagura byo, baricwa bakanica. aho twavuze tuti rero kuvuga iki kintu nuko tuvuga Isiraheli mu buryo bune. Isiraheli nk'umuntu, Isiraheli nk'ubwoko, Isiraheli nk'amasezerano, Isiraheli nk'igihugu. ubwo iyo ngiyo urimo umaze gusobanura Isiraheli nk'umuntu. umuntu, yego, njye nitwa Kwizera. umuntu nk'uwo witwa naka, kuko yaramubwiye ngo witwa nde. wibuke n'aka kantu njya nkavuga mu ivugabutumwa, ntabwo yigeze avuga ngo nitwa. bisoma uzubire murebe, yaravuze ngo witwa nde, waravuga ngo ndi. urabyumvamo ikintu aho ngaho? nta kintu umvamo. witwa nde, ndi no, ntabwo ari byo, kuko verbe être na verbe appeler aho niho binyura kubisoma mu gifaransa byumvikana. hariho yagomba gukonjiga verbe appeler, je m'appelle. wari muri verbe être je suis. kubera iki? ndi ukuvuga ngo nitwa, akavuga ndi. yarabajijwe ngo witwa, uvuga ngo ndi. kubera iki? nuko yaramenye ko uko yitwa hari nako ari. Abanyarwanda n'abahanga bavuze ngo izina ni ry'umuntu. yitwaga uburiganya. yego. uko arayaho bivuye mu buriganya.
abagore bane harimo iby'uburiganya, imitungo uko yagiye bise nibyo yari arimo by'uburiganya, gahunda z'isi z'abarara bari bibereye. Oya, iz'abarara ni Manuel uzifite n'abantu uyu muntu tugane abarara ntabwo navuze Yakobo na Yesu ntabwo ariko bari bere muri gahunda z'isi. Ibyo birakureba, icyo nzi uko bari gukirana, ibyo birandeba ntacyo twe twikomereza. Bari gukirana, yego barakirana barakirana. Aravuga ati ndi undi ahita avuga ati noneho rero ntuzongera kwitwa Yakobo cyangwa kuba Yakobo. Muri rindi jambo uburiganya byose birangiriye guhera uyu mwanya uzitwa Isiraheli kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha. Ngaha izina Isiraheli nawe ubwe nyuma y'icyo gihe ajyaga abwira n'abana bati bana ba Isiraheli muze mu nyumve, kandi igihugu cy'Isiraheli cyari kitarabaho, cyari kitatwa Isiraheli, ntabwo ariko cyitwaga. Okay, ubwo rero kugira ngo Isiraheli aravuga namwe mwumve, muze mwumve Isiraheli bana banjye. Ni nabwo abantu batangiye bavuga ngo mana ya Isiraheli. Mbere byari kuvuga byari mana ya Yakobo na Isaka na Aburahamu, naho byasorezaga byahise bitangira kuvuga ngo mana ya Isiraheli. Okay, mvuze Isiraheli nk'umuntu, byiza cyane. Ijambo ryaje ari izina ry'umuntu. Okay, noneho rero ndagira ngo udufashe nabo ariko wifasha. Ubwo byari byo byose abadukurikiye barimo barabyumva neza cyane, babyumvishije Isiraheli nk'umuntu. Reka tumuve kugira tutazafata abanya munini. Nta kibazo rwose. Noneho kuko wavuze ko harimo urabisobanura mu buryo ndavugaho kandi hatinda. Twagiye rero ubwa kabiri kugira ngo noneho Isiraheli rero nk'ubwoko bivuga ubundi ko ijambo Isiraheli ari imigemo ibiri, bivuga kimwe kwigisha ari ibicu ni Isira cyane utugambo tubiri Isira. Ubwo ni bimwe se ushaka kuzana bimwe by'indomo n'ibicumbi n'iki, nibyo nuko biri muri ibyo. Isira akantu kone Isira akandi ni Eri. Eri byo ni bivuga Imana, birazwi mu gihe burayi bisobanura ubwoko bw'Imana. Isira se bikavuga iki? Isira ni ubwoko, Eri ni Imana. Okay, ubwoko bw'Imana. Isira ni ubwoko, Eri ni Imana. Yes. Okay. Izina Isiraheli bigahinduka igisobanuro cyitwa ubwoko bw'Imana. Ariho nakubwiye ngo byari ubuhanuzi ko Imana izarema ubwoko bwayo iturutse kuri uwo wiswe Isiraheli. Vuga ngo ku isi dufite Isiraheli nk'umuntu, hari n'abandi bitwa Isiraheli, tukagira Isiraheli nk'ubwoko. Aha niho hakomereye rero. Voilà, aho rero Isiraheli nk'ubwoko rero ni abantu bose bizera Imana yavuganye na Isiraheli. Ariho wumvangira mu bindi biganiro yavuganye na wa muntu, yavuganye na wa muntu mwita Isiraheli. Yego, abizera iyo Mana, abo uvuga ngo dusengaga Imana z'ahandi ngo tukabaterekera ngo oya, tuba twizera Imana yavuganye nawe cyangwa yamuremye. Si ukuvuga ngo Imana ye kuko yayikoze ni yavuganye nawe. Isi yose umve neza, ndakumva, umuntu wese wizera iyo Mana yavuganye na Isiraheli ariwe Yakobo, yabanye nawe akayizera, akaba ayiza yubaha, uwo ni ubwoko bw'Imana. Okay, uwo nawe ni Isiraheli, abo ni abandi b'Isiraheli. Ariko umenye ko uwo nguwo baravuganye, abandi bo ntabwo bavuganye. Nabizera Imana yavuganye nawe, nabizera yavuganye nawe cyangwa iyamuremye cyangwa iyamufashe. Ariko se Manuel, kugize batizera ivugana nabo, niyo n'ubundi ngaho ngo ni waba ikibazo. Niyo urumva abizera yavuganye nawe, wowe umuntu yavuganye n'Imana ye, arangije nawe noneho uraje uvuga ngo wowe kumufatiraho free. Impamvu yo kugora kubyumva ni uko uzigira ebyiri. Wowe ushaka ko njye mgira iyanjye na Isiraheli akagiriye. Iyavuganye nawe ni nawe yanjye, ni nawe yandemye, ni nayo ibana nanjye, ni nayo. Ariko baravuganye mu gihe wowe nanjye turavugana, dufite ibyacu nanjye turavugana. Okay, kubera ko ari imwe rero. Reka dukomeze niba muvuga nta kibazo. Aho bigucangira wowe ni uko ushaka kugira ngo uwo mu Rwanda agiriye, uwo mu Kongo agiriye, uwo mu Burundi agiriye na Isiraheli agiriye. Aho n'uvangira wowe ya wakabyara. Okay, ngaho nta kibazo. Ubuzi ndakorohereza kubera ko nshaka ko oya ntunyeze ngo byumve, ndashaka ko abantu basobanukirwa neza. Noneho rero ubwo ufise Isiraheli nk'ubwoko, ni umuntu wese uri ku isi aho ari hose wizera iyo Mana, ubana n'Imana uyemera, uwo nawe n'ubwoko bw'Imana, nawe ni Isiraheli. Ariko wivuga ngo wizera iyo Mana, ubwo vuga wizera Imana, byo numva byabihagije ngo wizera iyo Mana ya runaka. We ntabwo ari ya runaka, ya runaka rega ni wowe ubijyana nabi. Ndashaka kuvuga uwizera Imana yavuganye nanjye, yavuganye nawe, ari nayo yavuganye na Yakobo.
hari abandi bafite izindi bizera ari nayo yaremye isi n'ijuru iyo wakabyara iyo rero niyo n'ibyo tubona n'ibyo tutabona abo nabo ni abisirayeli batavukiye muri Isiraheli batazi nuko hasa batazanakandagirayo wenda ariko burya ku Mana imbere y'Imana ni abisirayeli babiri ndabarangije Isiraheli nk'umuntu ubwoko bw'Imana ndabusobanuye noneho Isiraheli nk'amasezerano Imana yagiye imubwira ngo kandi ku bwoko bwanjye buzagukomoka kuva burahama haguruka turagarutse muri Uri wa Karudaya yabwiye ngo kandi kuri wowe nzakuraho ubwoko ayo ni amasezerano yego tuba tuvuga ngo Imana y'amasezerano Imana isezeranye hariho n'abariya wumva uvuga bariya benyewe bariya mu gihugu buriya batubwira ko bafite ibitabo bajya basoma bya mbere ya Kristo kera ngo Imana yavuze ibi nibi kuri Isiraheli kandi yabivuze igihugu cya Isiraheli kitarabaho Isiraheli ataritwa Isiraheli ariko irabivuga bafite aho byanditse hanyuma rero Isiraheli nk'amasezerano ni abafite amasezerano yose Imana igenda itanga ariyo yavuze kuri Isiraheli kera ariyo yavuze ku gihugu cya Isiraheli kuko nayo yarahari ibi bintu uko ari bine biraza guhurira ku Mana n'ubundi kugira ngo hari ibiri ikindi urujoro turakuraho navuga ngo Isiraheli Imana irinde Abisiraheli kandi barinzwe n'ibifaru Abisiraheli n'ubwoko bw'Imana kandi bari kwica abantu Isiraheli irimbagura abantu kandi bakavuga bati ni igihugu umenye rero ko ubwoko bw'Imana nanjye ndimo ako kantu bakumva umuntu uratwumva ubushishozi aragira icyo amenya abari kwica abantu ntabwo ari ubwoko bw'Imana buri kwica nihubwo ni igihugu n'abasirikare bari kurwana ni igihugu kiri kurwanira umutekano wacyo ubwoko bw'Imana ntabwo buri kwica abantu kuko no mu Rwanda burahari no muri Aziya ubwoko bw'Imana burahari ntabwo nta ntambara z'amasasu burimo intambara zacu nizo gusenga nizo guhangana n'imyuka mibi nizo guhangana n'ibitero by'abadayimoni nizo guhangana n'ibyaha nizo ubwoko bw'Imana burwana abantu bose badukurikiye bamenye ngo ntabwo ubwoko bw'Imana buri kwica abantu muri Irani nayo hose abari kwica abantu ni igihugu n'abasirikare n'igihugu iki kintu sinzi ko hirya yacyo hari ibindi wabona nubwo byose byaza bikazahura kuko hari amasezerano avuga no ku butaka akavuga no ku bihingwa no ku biki ahubwo ngewe hagati aho ngaho numva hakabaye dekararasiyo bakidekara bakavuga bati twebwe ntabwo dushobora gukomeza kwitiranwa n'igihugu bande badekarara Abayisiraheli nyine b'abantu ubwoko bw'abantu ubwoko bw'Imana bwandi navuze nanjye kandi nanjye ndi kuko urumva uko igihugu cya Isiraheli tukadekarara tuti none se dushaka kwitiranwa n'igihugu kiri none se uretse wowe n'abandi mubivugana kuri kamera n'inyuma nako inyuma y'amarido n'ahandi muganira mu nzira mugenda hari ahantu kwisarisha muvuga ngo ubwoko bw'Imana buri kwica abantu ariko benshi kubera ko batabizi abo benshi none ndabasobanuriye abatukurikira babimenye abatazamenye bazabimenyera ahandi none se gukomeza kwitiranwa n'umwicanyi si ikibazo no ntiwitwa Nshimiyimana Manuel ubu habonetse umuntu w'inkozi bibi witwa Nshimiyimana wajya guhindura izina ntabwo warihindura ariko ntibikunze kubaho byariko byabaho Isiraheli yo ihora muri ibyo by'intambara hari izina ntavuze bava ko ryaze amateka mabi hano mu Rwanda njya mbona mu itangazamakuru kandi hari uwo nzi nawe uryitwa ariko zizi umuntu w'izina ibikorwa by'umuntu ni gatozi kandi ikindi nta n'impamvu avuga ngo turakomproninga ngo ubwoko bw'Imana Isiraheli ubwoko bw'Imana buri ku isi no mahanga yo turi ku mavi turi gusenga turi gukizwa turi kubana n'Imana turi gusengera intambara ngo zihagarare turi gusengera ibyaha ngo biveho hanyuma igihugu cya Isiraheli gihanganye n'ibyo gihanganye nabyo ndagira umva ku masezerano Isiraheli nk'amasezerano nayo ndabivuze ko hari amasezerano ari ku isi yabo b'Isiraheli amasezerano y'ubwo bwoko bw'Imana na yakira igihugu arahari ubwo rero urumva niyo mpamvu abantu rero bibatera urujijo nayo igihugu arahari ko igihugu gifite amasezerano Isiraheli mu bwoko bw'Imana nabwo bufite y'Imana y'Imana imwe uwapfuye utakiriho ari Isiraheli ku giti cye nafite amasezerano yasize yahawe hari nagenda asohora kuko bari abantu buriya bakomoka bose n'ubundi amateka agaragaza ko bakomoka kuri uwo nguwo n'ubundi n'abariya buriya n'ibisekuru byo barabizi abakomoka mu cya Dani barabizi abakomoka mu cya Shebura barabizi bariyizi burarega bigiye bivuga ko ngo na Trump ngo akomoka mu muryango wa Benyamini ngo ni Umwisiraheli bura nawe amateka hari abantu babivuga Trump ngo niyo akomoka akaba ariyo mpamvu bamushutse simbizi ngo umuryango wa Benyamini wasanga ari nabyo wamugani kubona yasuka kumushuka wenda nibyo koko kandi abanyamerika bo bavuga bati wowe ni gute Trump wagiye gufata icyemezo cyo kujya
gufatanya na Israel kurasa Irani kandi ntacyo twebwe twabonaga Irani dutwaye ukaba rutenye mu ntambara ndetse utarabanje no kubivuga mu nteko ako kantu gashobora no kugaragaza ko yaba ari byemeza bombi bari babiri bakoze nk'inama Netanyahu ndetse na Trump baraganira bati tuzajye kurasa igihugu abindi urusha gusanga koko abavuga ko yaba ari umwisiraheli ngo akora kugira ngo Benyamini wasanga ari byo koko ngo kubera kwanga ko Irani zarimba ubwoko akaba yarishyiranye na bene wabo ne wabizi abiko Israel hanyuma rero tuvuga Israel nk'igihugu rero bavandimwe Israel nk'igihugu ubwo twatugeze twavuye kuri Israel nk'umuntu tuvuga Israel nk'ubwoko bw'Imana tuvuga Israel nk'amasezerano ntabwo nabitinzeho cyane kuko amasezerano n'amasezerano ari uwo nguwo twavuze haro yahawe ubwe ubwo bivuze amasezerano ni iby'Imana yavuze n'ibyo ivuga n'ubu kandi ibyo niyo tuvuze ngo Mana ya Israel burya mwijwe tuvuze ngo Mana y'amasezerano Mana isezeranye cyangwa Mana bura kuko amahagurutse ku masezerano gusa avugana n'ijwi atabona bimubwira kujya aho atazi ariko amasezerano ye hari n'indi bivuga ngo bari inyenyeri wizere jya ukora nka Aburahamu ubura amaso yawe ubaye inyenyeri wizere kuko niwe wabwiwe ngo sohoka ujye hanze ngo reba mu kirere ngo arareba Imana ivuga ngo barazira nyenyeri waratangira arabara uziko ibibaza inyenyeri mu nyenyeri 10 uhita ugaruka kumenya aho utangiriye ukivuga 10 nta nubwo wamenya aho uvuye Imana itukubikunaniye rero niko ntawe uzabasha kubara abazagukomokaho ariko inyenyeri 10 ngiye nazibara urazibara ariko uzigeraho utavuga ngo nahereye kuri iriya ntabwo wahita umenya iyo wahereye ni nk'uko waba uri kubara umusatsi iyi waba uri kubara umusatsi hanyuma ariko gatoya cyane Aburahamu tuvuze ngo Imana y'amasezerano kuko n'indi bavuga ngo bari inyenyeri wizera amasezerano bavuga ngo hari Israel rero nk'amasezerano abantu bayariho bayibuka bayafite hanyuma dusoze ku Israel igihugu ariko hagati aho ngaho arakabaza nshabugira ngo banze nkubaze muri ibyo ngibyo by'amasezerano hari ahantu amasezerano y'igihugu cya Israel yaba yanditswe cyangwa umuntu ashobora kuyabona muri Bibiliya turayafite cyangwa barayabwiwe bo gusa muri Bibiliya rimwe hanyuma igihugu kibona y'inkubuka aho ngaho muri Bibiliya rero gatoya niba arimo nkuko benshi nkunda kumva bavuga bati Irani n'ubundi iriruhiriza ubuse nishobora gutsinda Israel koko amasezerano ya Israel Imana yayihaye avuga ko naho Israel ibyo uko byagenda kose igomba gutsinda intambara sindavanga igomba gutsinda cyangwa gutsindwa sicyo ndivuga ko siko Bibiliya ivuga ngiye cyo nzi gusa akantu gato nabonye kanditse nibuka uzakamaze mu kindi kiganiro nabonye aho kanditse nuko Imana yavuze ko izayigira ibuye riremerera amahanga abadukurikiye bazatwibutsa aho kanditse nuko yavuze ko Imana yavuze ngo izayigira ibuye riremerera amahanga izayigira ibuye riremerera amahanga bivuze ko ubu ngubu rero n'ubundi abavuga ko bagomba kwisiga ikarita y'isi bivuze ko batazashobora kwisiga muri ya ntambara y'isi iminsi 3 ngo bashaka rero ari ibuye riremerera ariko bice ko yigeze gusibwa Israel yigeze gusibwa ku ikarita ndabizi yigeze gusibwa ku ikarita ivaho hatura abandi bantu b'ubundi bwoko n'ijambo ariko nyuma y'igihe irongera Israel kandi bikurikiye amateka ukuntu Israel yagarutse ibintu bye n'ubufindo bukomeye cyane ngo none rero niba muri ayo masezerano harimo ibivuga ko izabera ibuye riremerera amahanga ubwo urumva atari ikibazo hano ku isi kimeze ikibazo kihe none se wowe wibaze kuba igihugu gihari kikavuga ngo kizahinduka ngo ibuye riremerera amahanga ariko si cyo cyabivuze n'undi kizahora kiremerera amahanga none se ayo mahanga yo yaretse kukiteza ngo bakiremererane baremererane none se icyo cyaretse kuyaremerera kandi kigomba kuyaremerera gahunda ariko kiyaremerera ubwo rero byose ni Imana yabiteje ubwo kuko byose ubwo twahita tubishyira ku Mana yabo ariko witonde Imana ifite ukuntu yankorera ikintu ntakoresha imbaraga zanjye ariko n'amanyanga n'ibindi ariko kwizera uvuga ngo we kwizera uzahora ngo uribereye icyo nashatse kuvuga Imana ifite ukuntu yankorera icyo ishaka gukora ntagikoresha imbaraga ze wavanga Imana ngo iri kubatuma ngo murimbure Irani kugira ngo mureremere amahanga murase bo bashobora kuba bari gukora ibyo babona nabo nk'abasirikare nk'abantu ariko atari Imana yabibatumye kuko Imana ifite uko yabagira ibuye riremerera amahanga hatabaye ibyo ngibyo kuko ntabwo uvanga Imana iri kubabwira ngo kugira ngo mukunde muremere murase na hariya murase na hariya kuko kiriya ni igihugu kiri mu ntambara ibyo rega ntiyabibabwira ndabyemera ko wenda itabibabwira ariko bagashiduka kubera bya bintu Imana yabaturiyeho bagashiduka n'ubundi byabaye batanabizi hari igihe ushobora kugira ngo ushobora no kurwanya ishyaka ry'Imana ukarirwana nabi ikazana guhana simbizi niba yaguhana
kuko niba yaravuze ko bazahora bigaragaza amahanga kuko Imana irirwanirira ntibashobora no kwicara buriya batari mu ntambara. oya mwese ntibamaze igihe wenda bazibamo mu buryo bw'ibanga utamenya bamaze igihe nta ntambara barimo bazahora baremerera amahanga batuje oya ahubwo amahanga kugeza igihe amahanga azayikura. none se bagize ngo bapfa guhaguruka kujya kurasa gusa nta mpamvu baba bamenye ko ababarwanya abo bashaka kubasiba ku ikarita kugira ngo hesi baravuze ko izasiba Iran izasiba Israel. Iyo rero Israel yamenye ko bamaze gutunganya ibyo kujya kubarasa yiti batanga ikabarasa ntabwo uryo igenda ishotoye buryo bifite urumaneye kubwo bwagaragaje ikintu bari kubategurira kuko izabera imerera amahanga rero batanga ikabikora bavuga ngo izatsina cyangwa izatsindwa ese iyo navuze agari yo ugenda abatsinda n'abatsindwa gusa Israel nk'igihugu sorejeho izahora. ndagira ngo abadukurikiye batandukanye Israel irinzwe n'Imana Imana ihora iyirebera iri maso ntisinzira ni ya yindi ndebera ni kurebera nirebera Israel abayizera bose ariko iyo ngirizwe n'Imana ntabwo ari kiragihugu ariko Israel nk'igihugu gifite ibikoresho nk'ibyo abandi bafite ntabwo kirwanisha ubusanga Imana igiteka ntabwo rero kiri kurwanirwa n'Imana noneho oya Imana oya ndimo ndavuga igihugu Imana se wabonye hari abamarika bumvishe baje kubasa abamarika wenda ari Imana iri kurwana nuko bavuga abamarika baje kubasa cyangwa Israel ibi ahubwo wowe oya igihugu nacyo gifite amasezerano nabyumvishe ko nacyo gifite amasezerano yacyo umva icyo nashatse kuba bakubazaga ngo harahari azwi ukambwira ngo hari make harahari niryo cyonyine ngo kizabiremerera amahanga okay cyonyine kirahagije okay reka aho ngaho reka hanyuma Israel nk'igihugu rero kirinzwe n'imifaru kirinzwe n'amabombe kigura ku isoko ibikoresho kikanabicura kikanabikora ni igihugu cy'ubutaka nko mu Rwanda ni igihugu barasa umuntu agapfa ni igihugu batwika imijyi yacyo bigakunda ni igihugu kiri mu ntambara kirinzwe hanyuma uko Imana ikibona mu ntambara nuko igifasha niyibizi ufite ikibazo akibaza Imana ariko Israel nk'igihugu kirahari nye kirizwe n'ibyo byose kirwana kiterwa kigatera ni igihugu nk'ibindi byose ariko witonde nacyo gifite amasezerano ku Mana akaba ariyo mpamvu abantu bakunda kujya gusengera yose kuko bya bindi bine Israel nk'umuntu no hariye Israel nk'ubwoko byavugiye kuri ngombere na mbere twe twabibaye na Kristo amaze kudupfira yadapfa ntituba turi abisiraheli muri ubwo buryo bw'umwuka Israel nk'umuntu no waho ngaho Israel nk'ubwoko niwe wabyiswe Israel nk'amasezerano niho yatangiye niho yatanzwe kuri uwo nguwo Israel nk'igihugu ni kiriye bigahita bihinduka ya jaride y'Imana nyine neza okay hasinze akantu waruvuze byiza cyane nari mvuze ngo impamvu bajya gusengerayo ni ukubera ko Israel nk'igihugu gifite nyine amasezerano y'Imana twarabivuze mu kiganiro twiziye gukora ese nta kindi gihugu kindi hano ku isi gifite amasezerano y'Imana usibye Israel ahubwo nta kitayafite cyaba kimeze gute se nose u Rwanda Imana itavuze hose ni iki aya rwose amasezerano yarwo Imana yasezeranyije u Rwanda iyo ari umva mbanze nkubwira ikintu gikomeye Afrika yifite ye n'u Rwanda rurimo urva neza ndakumva umuntu watwaje Yesu umusaraba yari umunyafrika iyo ni ishema Afrika ifite Yesu ahubwo ngiye kuri Yesu yahungiye muri Afrika ahubwo Yesu nawe ariko yari umwirabura nawe yari umunyafrika no hari karabaye ibyo rero tuzabye ndi top injanja mbibona bivugwa harimo n'ibintu ugira usoma ukana n'umuntu wabayeho bwa mbere njya mbibona mu byegeranyo ntabwo ndabyemera ngo uvuge ngo Yesu wabayeho bwa mbere kandi ubwo bushakashatsi bwakozwe n'abazungu wabayeho bwa mbere mu mateka y'isi ni umwirabura ari nabo nabonye bavuga ko ngo ideni nayo ngo yari mu Rwanda bandi bavuga ko yari muri Sudani reka tureka muri Iraq reka tutandukira tuzavuga mu bindi biganiro ariko kimwe cyo Afrika ikomeye ahubwo cyane ko Afrika Yesu yayihungiyemo ahunze akiri uruhinja ibyo ni urumuri yari atuzanye muri Afrika no mu Rwanda aho n'amasezerano yacu ari aho nyine ariko ntawe yanditse nk'uko wavuze ngo Israel igihugu ugende none se ibihugu byose bizagira akantu kandika oya isi yose ni y'Imana yagize ivuga ku Rwanda ngo byandikwe muri Bibiliya niyo mpamvu bakunze no gutsinda bakavuga batoke ubwo ni ibyo ngiyo ibyo nibyo ubivuga wowe ariko u Rwanda ushobora gusanga ufite n'amasezerano abutane byose uri kuvuga ariko adafite aho ari ariko ese ushaka byose ariko wabyanditse wowe aho ngako tubisoma nawe uzabyandike ibyo rero nkubwira ko ababyanditse ari birahari biranditse abo banyirabyo abanditse ibyo kwese Imana iratubwira amasezerano ku Rwanda turayafite dufite naho yanditse
turayafite n'ibya kera birahari. Ntabwo mazi ubwo ntabwo bizitwa Bibiliya, byose byitwa Bibiliya. Okay. Bisagira indi mazina n'indi bitabo. Okay, reka ibyo tureke gutandukira no kujya mu bindi. Israel nk'igihugu nto dusoreje bibyitiranya n'ibindi, ni igihugu gitera kirwana cyarindwa n'ibyo gishaka byose. Ibindi birinzwe n'Imana nabyo twabisobanuye. Byiza cyane. Kandi batwandikiye batugishe n'impaka banatuvuga. Manambwira rega ibi tuvugana hagari kudefirisa ngo niko namwe mutubwira ibindi. Okay, byiza cyane. Reka twebwe turebe uburyo twasuza iki kiganiro. Gusa wenda nkagusaba ukongera ukatubwira twa tuntu tune uhereye kuri Israel nk'umuntu. Israel nk'ubwoko. Yego. Israel nk'amasezerano. Yego. Israel nk'igihugu. Israel nk'igihugu. Ubwo urumva ni za Israel enye. Oya ntabwo za Israel enye. Ni ijambo Israel aho nje nashoboye kurikoresha. Hari n'uwahavuga 10. Ni ibyitwa Israel rero. Hari n'uwavuga ahantu makuboya. Imvangira njyewe mvuze ijambo Israel mu dupuye tune ahantu hane. Mvuze Israel nk'umuntu. Okay. Wiswe Israel. Israel nk'umuntu. Israel ijambo Israel risobanura ubwoko bw'Imana. Yego. Mvuga Israel nk'amasezerano Imana yatanze kuri Israel n'Abisiraheli bandi. Mvuga Israel nk'igihugu. Israel nk'igihugu. Nibyo. Hari n'uzabona 10 cyangwa 2 cyangwa abatazasobanukirwa neza bazatwandikire muri commentaire tubaho. Icyo batazasobanukirwaho muri ibyo bintu byose maje kuvuga bazatwandikire, hanyuma nzongera mugarure uze ubisobanure nta kibazo kugira ngo bazasobanukirwe neza. Bakoze cyane. Reka rero abakunzi bacu bari badukurikiye tubashimire kubera ko baba baduhaye umwanya wabo wo kudutega amatwi. Kandi mu by'ukuri harimo n'ubumenyi buriya abantu iyo baganira umuntu ashobora no gukuramo n'ubumenyi butandukanye bikagira n'icyo byungura ubwonko bw'umuntu. Yes. Reka rero ngushimire bw'umwanya wawe wafashe ukemera kuza kugira ngo tuganire kuri ibi bintu kubera ko benshi bari barabimbashije. Ndagushimiye nanjye wakoze. Ukomeze gubwe neza. Amen. Imana ikomeze kwivanga mu byawe. Amen. Kandi igukiza za ndwara zose izinkize kabisa. Mana zikomeza kugenda zikuzoha. Izinkize rwose indwara muri iminsi ziri kunyibasira. Urakoze ko nsengeye neza ndiziye kandi ndaziye. Okay, ubyizere kandi burya Imana ngisubiza ibyo twizeye. Ntabwo ibyo twasengeye si ibyo twizeye. Ntabwo nakibagira. Aha, urakoze cyane. Hasta la vista. Amen. Icyumba cy'ibitekerezo TV, aho tuganira ku iyobokamana, ubuzima, inzira y'inzitane ndetse n'ubuhamya. Kurikira Icyumba cy'ibitekerezo TV buri munsi.